Umva mbabwire rero, mwabajakazi mwe, ndabona mushaka kutuzamuraho umutwe. Mwibuke neza ko mabuja ari we mugore mukuru. Nabonye mwarahinze, muzi kujagarara ibintu byose, ko murimo murishyira imbere, mushaka gushingira ku kintu. Murabyibuka neza ko nyokobuja ari umugore mutoya, murabizi neza. Ndagira ngo mbabwire ngo mbahe gasopo, mutazongera kuzamura umutwe n'agake, mwongera kuwuzamura ijosi tuzarikuraho. Mumenye neza ko mabuja ari we mugore mukuru. Ikindi kandi, abagabo bacu nabo mubagendere kure. Njye mbabwira mwumve. Mubagendere. Nimutumva amajosi nzayakata. Nibyo. Murabe munyumvira. Mujye mwemera. Nari mbitabye, mutware mwiza. Tware mwiza, atwara imbwa mwenye ukapfa umuheto ntuja mu kazi. Hari ikintu nakwimye? Oya, mugabo mwiza. Hari ikintu nakwimye? Oya, mugabo mwiza. Ntumfite abaje? Yego. Hari ikibuze mu rugo rwanjye? Kanakumira rwose. Hanyuma utangiye kurwanya mu mukeba wawe ngo kubera iki? Uri kumubuza amahoro. Ntabwo iryo kosa narikora, mutware. Akaza akaza kwiyorobeka wowe, ubu se barakubeshyera? Abaja n'abagaragu barakubeshyera, barakubeshyera. Nyamuneka ibyo bintu bikurikirane neza, kuko iryo kosa ntabwo narikora. Ko numvishe amakuru ko ushaka kunyica ngo kugira ngo usigarane ubutware sha, Wimukura mukobwa wawe uzasigara asimbura ku ntebe y'ubwami y'ubutware. Ndakabura umwana wanjye, ntabwo nakwihimura cyangwa ngo nihimure. Ese ko mbona indora ibihishemo ubugome bwinshi, Urashaka nzagusenga inkoreze ku karubanda? Nibyo ushaka? Oya, nyakubahwa. Mva nkubwire rero, nimba wari ufite n'umugambi, uwusubize aho ukuye, cyangwa nzaguhemo ikintu ngiye nkubambishe hariya bakubambe umugaragaro. Wemera ko ufite ubutware n'ubushobozi? Byemwe, dore uriya. Mwumvise? Uriya nabonye ahubwo asigaye anateretana na wa mugabo n'ubundi harya bamwitana wa wundi utereta nyirabuja mutoya. Uko bareba. Mube. Mube mwabyumvise, muracyaho twumvishije. Oya, ntimuzongere, murakabije mwebwe. Nta nubwo mushyira no mu gaciro ngo murebe ubwo uruhande mubogamiye, kuko nta gaciro rufite. Ariko ubwo mwishingikirije kuki? Nicyo kibatera imbaraga? Turaterwa imbaraga no kuba dufite mabuja mukuru. Ahubwo se ubona We ujye wibuka ko murya ari uko mabuja yateguye. Yategetse. Ikindi kandi, mutazongera no mu ndaro zacu. Nabonye mutangiye gushaka kuhamenyera. Babwire, babwire. Nabonye mutangiye kumenyera n'abagabo bacu, mwatangiye kubazamuraho amazuru. Umva, ndayakata. Mumenye uruhande mubarizwamo, mugume iwanyu, mumenye Mugume iyo. ibyanyu. Ndabizi cyane rwose. Mbere nkubwiriye mukasiko, iyo migambi rwose nimba ariko wayifashe, umenye ko yakumera nabi rwose. Ariko urabizi neza, mugabo mwiza, ko ngukunda kandi cyane. Ushaka kwica kimezamiryango? Ntabwo nabikora. Ukimika kariza, ugasigara ngo uri umutware kazi, waregeje uri kubara ubwami bwose, Njyewe warantabye shaka, nibyo ushaka? Ntabwo iryo kosa narikora, mutware mwiza. Ndaza gukora iperereza, nise nk'ibi byarabaye koko ndagusenga. Tubyemeranyijeho? Ubikurikirane neza, nyakubahwa. Bicara neza. Umuryango wacu ko nta muntu wigeze aroga? Barakubeshyera. Cyane rwose. Hanyuma kuki ubuza mu kibuga amahoro? Ntabwo nakora iryo kosa. Warafuye? Oya. Oya, OK, nta kibazo. Nguhaye amahirwe ya nyuma. Uri kunyumva? Ndakumva. Ngo nzongera kumva ikintu kibi rwose, ngiye kimeze muryango, nzagusenda nkwirukane ku karubanda. Uranyumva? Ndakumva, mutware mwiza. Ntabwo ugenda, mva imbere, genda, genda uhamagare Karinda zano, hamagara Karinda rwose. Bimeze bite? Bite gute gute? Uzi ikintu kinzanye hano? Igiki? Ndatwite. Ngo? Ndatwite. Inda yande? Inda yawe. Nde wakubwiye ko nteraga inda? Icya mbere hari mu itema ry'amasaka, wowe wabona uwatwaye inda mu gikenyeri ye? Kandi ikindi, hari ku manywa, nta nda rero iterwaga ku manywa. None bivuze ko inda bayitera nijoro gusa? Ubwo hari ahandi wayikuye? Hehe, ko ari wowe nabonanye nawe gusa? Kabonanwe n'iminsi karindagira. Abasore b'iminsi. Maze rumva nkwiyame, nkubwize ni ukuri, sinshaka no kongera kukubona uko unyenekaho rwose. Umpa amahoro, iyo nkuru itazarinda yagera n'ibwami ugasanga barampumbanyije. Uko undeba uko mfite abagore benshi, nanjye ubwanje kubisaranganyamo biri kunanira. Rero ikiriho cyo pe, twarahuye nje nawe, bya byose nakwijeje nta na kimwe ngiraga, kwari ukugira mbone uko nkabakaba, ariko nawe uri igihunyira. Sinenzi ko wakora ikosa ryo gutwika, sibye ko nanjye utayinshinja ngo nyemere, naba ndi ikirimarima, nta kagongo nkigira. Uzi abana mfite? Bo umwe afite 17, undi ni 23, undi akagira ni bangahera, hapfuyemo 4, nyuma havuka impanga 4, harimo ibirima kandebe duherutse kubegeranya, sinzi aho nakuye udufaranga, dusanga hari kuvamo ikipe y'umupira w'amaguru n'umusifuzi akaboneka, birangira habonetsemo n'abafana bo ku mpande zombi. Ubwo baje batubwiye. Numiwe we, uzi ikintu tugiye kubakorera? Ukuntu nababonye turajya twigira abana beza kuri bo. Wanyura ukuntu yatwishongoyeho uriya, gahunda nafashe buriya yandiye uriya ni ukumukarangira ikirungo, tukamuteranya, tukamwumvisha ku buryo azicuza icyatumye atwishinga, yishyira hejuru, yishyira hejuru, tubakarangiremo akarungo. Ibyo nibyo natekereje. Uko niko tugomba kubikora, ubundi bazicuza icyatumye badushinga. Urabona kariya gakobwa karimo kazamu umutwe. Ubonye ukuntu yiyumva? Uriya niwe tugiye guhera. Uriya azicuza impamvu yadushotoye. Kigize kari kwiyemera, ngira ngo niko kagatoni kwa ahubwo wagira ngo niwe uhagarariye abandi. Yego. Niwe bahaye akazi we. Turaza kubireba buriya nabyo tugiye bigize mu minsi mike. Bigize umuntu uyoboye w'umuyobozi. Oya, mu minsi mike turaje tumwereke ko aciriritse, ari hafi azasohoka dusigaye. Iyo niyo gahunda. Ko tugiye tugomba kubemeza. Kandi tugomba kujya tubinjira tukubahiriza ibyo batubwiye kugira tubakuremo amakuru. Niko bigomba kugenda. Yewe ntumbaze byinshi, 9 muri bo bihangiye umwuga bategaga amafuko, 31 bari muri gereza. Ibyo rero simbimenyaga, ni ba nyina bampaga amakuru. 6 ubu ngo bararembye, barwaye bwaki, umusatsi gwaracuramye, abandi babyibushe ibirenge. Rero mwana wa mama rwose, cyokoze inama nakugira siyo mfura yawe, ntumukuremo, hirya yazakubera umugisha, nta n'ubishaka uzamuzana atega amafuko. Ni ubwo mwuga binjirizagamo ubuntu iwanjye. Wibuke ko nta gahunda nari mfitanye nawe, niyo kashumba tureboshe bene inzobe idahanda wanshukishije. Mbonye ibyo binwa ngira ngo ni Beyonce, naho ukumbi ni imbyiro wari watotobetseho. Ibyo nibyo byanteye gushora intoki ndakabakaba. Nawe rero urajwangarara amaguru rwose ugereka ijuru nkaho ariryo rizakurongora. Uranshuka utuma nkujinjura, ariko nawe kuba waratwisuriye ikirima rimwe. Naragushutse, hari njye nawe umukuru ninde? Ubukuru si bubagaho, nubwo naba ndinde ukanyereka ico kibero, kwaho imbaraga zanyu zibaga wagize mutunesheshaga iki? Gusa umfashe iyi nkuru ntigera ibwami. Taha uzahirwe, uzamere neza. Nujebeka cyangwa se umva inama, taha, ntabwo urabura undi muntu wereka ubwo buhoho bwawe, nubwo ari ku mubiri, ku mutima. Yago mama, rero urebe undi ushuka nk'uko wanshutse, uyimwegeke, nzagufasha. Mu gihugu ntawe uzabimenya, n'ibwami nzagukomangira aho nzashobozwa. Uwo urayegekaho akanga, uzambwira, tuzahita tumufunga. Reka nitahire nyine, nta kundi. Ukundi nabigenza. Taha. Uco ugenda uri kuri burungushura, ntabwo urabura undi ugutikura. Ariko se kibu nsezeyeho bwa nyuma sha. Oh, oya, genda tantera ugundi mwako. Umva rero nkubwire munyana, ndashaka kugutuma kuri bene wanyu bose, ariko ubundi mugire ubwenge. Cyangwa ntabwo umutware yabitangarije ku mugaragaro ko mbaye umugore we? Hari ubundi bwenge nabishyizemo mwebwe mutari kubishyiramo. Ndagira ngo nkubwire ngo urimo uranyumva neza, ugende ubwire n'abari bene wanyu. Intambara mwatangije mugiye kuyibona, ngiye guhangana namwe ku mugaragaro, nta soni. Ariko ubundi urimo uranyumva cyangwa ntabwo uri kunyumva? Ndagira ngo nkubwire ngo intambara mwatangije mugiye kuyibona, ngiye guhangana namwe ku mugaragaro. Tugende ubwire abajakazi bene wanyu. Umutware yabitangaje mutari kumwumva, ntiyabivugiye ku mugaragaro. Intambara mwatangije mwebwe mugiye kuyibona nonaha. Ugende ubwire bene wanyu ko ariko bigomba kugenda, nta soni. Nabyumvise. Nitwa Mukasekuru. Uyu mwana ndi kuzira akariza ka Yinyindi, si umwana nabyaye. Umutwaro ubwo yasuhukaga yaje asanga mwiyitirira ko ari uwo nabyaye, ariko mu kuri umwana ni uwo umutware Nyagahene, akomoka ku batware 20. Nyina yitwa Giramata. Ariko ubu ni umwana wanjye, kuko ari umwana wujuje ibitangaza uzarumbura ubutaka bwacu bwarumbye. Ngomba kumurinda uko byagenda uko ariko kose, kabone n'iyo natanga igitambo cy'amaraso, uyu mwana agomba kubaho. Akariza ka Yinyindi, kurugejura umwana wanjye. Amahoro, amahoro umutware. Mutware rero, ikintu cyari kinzanye uyu munsi ni ikibazo gikomeye cyane. Twagiye duhura n'ibibazo byo kurumbya. Noneho njye najyaga nanagira ngo ni bizamera nk'ibisanzwe, wenda indi myaka bizagenda neza, ariko byaje kugaragara ko ikibazo gikomeye. Uyu munsi rero nkaba mvuye mu bakuru, nzanye ubutumwa bw'abakuru. Ubwo butumwa buravuga iki? Nari ngikomeza kubabwira mutware, abakuru bambwiye ngo nta kundi iki kibazo kigomba kuzakemuka, nta yindi nzira bizacamo. Iyo nzira rero nubwo igoye, ariko mutware, burya umuti uko byagenda kose, nubwo waba usharira uranywebwa. Tugomba gukora igikorwa cyo kurumbura. Hanyuma abakurambere bakubwiye ko ugomba kurumburirwaho ari nde? Ugomba kurumburirwaho rero nta wundi, ni uyu mukobwa wawe Giramata. Nta kuntu wasubirayo ngo byibura bongere bashake undi utari Giramata wanjye uyu nguyu? Nta wundi batoranya, nanjye naje kubabaza icyo kibazo. Nta wundi mukobwa mwatoranya, kuko baravuga bati iri ni itegeko, ni ngombwa, ni Giramata. ugomba kurumburirwaho. Murabitekerezaho mutware, turebe icyo twakora kugira ngo dukure inzara muri kino gihugu cyacu. Mutware, nari najyanyeyo n'abagabo babiri, nanjye wa gatatu. Musubireyo rero. Rwakibibi ndetse na Ruvuzandekwe, abo ngabo bapfuye. Ni njye warokotse ngo nzane ubu butumwa. None rero mwakwigirayo cyangwa se mugatuma abandi, ariko njye mutware ntabwo nasubirayo. Namwe muraza kujyayo. Njyeyo njye kugwayo. Ikindi nakongeraho rero mutware, urabizi ko igikorwa cyo kurumbura gikorwa bwa mbere n'umuntu wazanye ubutumwa, uwa kabiri akaba umutware. Ubwo rero icyo mbivugiye, nagira ngo amategeko n'amabwiriza bikurikizwe kugira ngo tutazongera kubikora bwa kabiri, uretse ko njyewe nta naho naba mpombeye. Murakoze mutware. Ariko Inkindi we, ndakumva. Igitekerezo Rugarave yatugejejeho kuko cyo kurumbura urakivugaho iki? Ku ruhande rumwe ubutumwa twabwumva tukabwizera, ariko ku rundi ruhande ntabwo twabuha agaciro. Ariko kuki njye ndiho ndibaza kuki abo bakurambere bahisemo ko umukobwa nirereye aba ariyo barumburiraho? Gira amata kubera izihe mpamvu? Ibyo nari ntangiye nkubwira, ku ruhande rumwe dushobora kucyumva, ariko ku rundi ruhande hashobora kuba hari ikikihishe inyuma. None si uwo mwana mwiza yararezwe ntiyorowe? Ni ukuri yararezwe. Yagakwiye kubagira inama nziza zungura umuryango n'ibitekerezo bigira aho bikura igihugu. Rero musaza Girigori, ntakubeshye, ni umukobwa nahigiye kuva kera, ariko nyine avuka i Butware arakomeye. Ndangije mpimba ikinyoma cyo kumurumbura. Mbeshya ko abakuru ariko babyanzuye ko kugira ngo twongeye kugira ihirwa n'ishya mu burumbuke bw'iki gihugu, ari uko hagomba kubaho uwo muhango wo kurumbura. Nkanjye rero uba warabonanye n'abakuru, urumva ni njyewe ugomba gutangira uwo muhango wo kurumbura. Yego. Ariko rero rwose muzehe Girigori, nubwo buriya biriya bintu ndakabikoraho. Nibwo bwa mbere? Nibwo bwa mbere, akaba ari nacyo cyari kinzanye kugira ngo ngire inama y'ukuntu ntazasebera kuri uriya mukobwa w'igishongore kuriya, nkamurumbura koko nk'umugabo nka. None si waba waregeye abavubyi ngo bakubarize ikambere? Kubera ko arega ibwami nimba warakurikiye neza, reba ibyabaye kuri Oriyonti. Buriya uriya niwe witejeje iki kiracegera cy'umwami, ibintu by'ubutoki burebure. Uwo mukobwa rero asate ameze ate, n'uwo kwande yitwa nde? Yewe. Ko ari igishongore mu bakobwa, ko ari inyamibwa mu bari. Ntabwo ari igishubaziko. Oya rwose pe. Ameze nka bihogo bihotoreye amahembe mu ibahasha. Nuko ni umukobwa wampaye Inama si ubwo shahu, nakugira inama gutyo gusa. Yego, sinkubujije kujinjura, ariko rero bisaba ngo ushungure amaso. Ariko nkasanga ari amafuti, Rugarave ndamumanika. Ariko si Rugarave ndamunyonga, sanze binyuranije n'ibyo yavuze. Nabikubwiye. Kuki? Banza utekereze kabiri, hato utazava aho ukora amahano. Reka tubikore nk'uko byasabwe, ariko mwongeye abavuze. Ese iyo mirambo y'abo bantu baguye mu bakurambere aho yari yagiye, wigeze uyibona? Rugaravu yaba agambiriye iki cyatuma atangagira amata ngo abe ari we ukorerwaho kurumbura? Ibyo ntawabirengaho, niba ari uko byavuzwe koko nta kibazo, ariko sanze atari ko biri, Rugarave namunyonga. Nta kindi yaba akwiye, kuko yaba akoze amahano. Ugendere ku mategeko bw'ibwami, nzikumaje kumenya kabi kabi cyangwa se ibiziririzwa. Wivunika, ibyo byose umuzimu namaze kuwica, uwo ari we wose wankurikirana kuri icyo kinyoma cyanjye nahimbye. Ariko habaga igihugu uzibiye nyuma ukakuzibukira. Ntabwo bizashoboka rwose. Buriya Rugaravu ndategura. Ako kana ni keza pe. Ni keza pe, ni ikibasumba. Ariko mbenzi uwo wahisemo koko yaba ari mwiza pe. Kaba gafite amataye meza. Ni muremure, afite amata akabereye. Mva mbese. Jewe afite umukondo wa muntu muzehe. Asa nka nkundiye inka. Naho ni nka Mukandutiye. Nuko hari abatari nka Jigijigi. Oya, ntago ari cyangwa Delphine, baraba bafite imyaka. Oya. Ni umukobwa rwose, nigira amata koko. Ni umukobwa ndamugushimiye. Icyo mumpe. Ibyo byaganirwaho. Rero umva se. Yego. Sinaguca intege mu ntego wihaye, ariko ndumva ibyo bintu ni amahano. Ibyo bintu ntabwo nabigushimira rwose mwana wanjye. Have ntuzanabikora. Oya. Urahanu wahanutse, ahubwo ngira inama rwose yuko biri bugende, kuko byo kubikora byo yewe biregereje. Wibyita guhanu wahanutse, ushaka kwihanikira agenda. Ndajyayo rwose. Kazirikane ko yego bituma wikanira ukinenga. Nta kundi bishobora kukugarukira. Ibyo ndabyiteguye. Nyumva nkurusha ubwenge, nkurusha imyaka mwana wanjye. Haverekera. Icambere ntanjye nta nyungu mbifitemo. Nyungu mbifitemo. Ahubwo wenda yaba ariyo mpamvu. Reka noneho nanakuganirize ku nyungu wabigiramo. Utiki ngo ngenda guha inyito y'ubutwari. Burekeye aho. Revitatu rwagatuca urugendo uze gutanga imbukuzo. Nsobanurira. Ni ukuri rwose. Ndakugira umutwari. Ubu guhera nonaha ntwarehe uhagarariye igihingwa bita kivuvu. Kivuvu. Uranyimitse sha. Ndakwimitse. Nuko noneho nimara kurumbura nawe uzaza urumbure uhagarariye kivuvu. Nsubire mu njumbu uretse nkabanza ugakurikira. Ntabwo bishoboka. Amategeko n'amabwiriza arakurikira. Hajya ngo ni keza. Ni keza rwose, si keza ni mwiza. Ndabitekerezaho. Ndakoherereza intumwa. Bo, icya mbere ni uko buriya wangiriye inama. Ntacyo kajinjure, ariko nawe wibuke isezerano tugiranye, nanjye nzaza gukomaho rutendere. Oya rwose muze, naho naho. Yego, ntacyo rwose. Yego. Amahoro, amahoro. Yego. Amahoro nawe. Sha, ririya shyano ry'umukobwa narisabye urukundo riranga ngo ndi umugaragu. Ubuse na n'ubu ndacyari umugaragura. Sha, reka tuze turire umburo wa benshi. Ya. Urabyumva ute ukuntu mu kanya ngiye kukurumbura? Ese wandebye neza ko ari hahandi hawe? None ubu ubushongore bwawe noneho nabugezeho. Kira amata. Ariko Rugara, reka nkubaze, ubundi uba muzima? Ahubwo se uba muzima iyo utinyuka ukanga umuntu nkanjye, nkagusaba urukundo nkanjye, nkakubwira nenda ndahambaye ukanga, ninde ufite ubuzima? Kira amata wa Rugaravu. Gusa sha, none urabigenza ute ko Rugaravu akugezeho? Uranze ikinyoma cyawe ugihaye intebe nyine. Ni ikinyoma se? Ahubwo intego yanjye, umugabo ntugira intego sha. Reka ndeba neza, ni njyewe uri bubimburire abantu bose. Kandi nyine ufate umugabo neza nk'uwoherejwe n'umutware. Ese sha, bundi kare kose ndakurumbura, nitwa Rugaravu rwa Semuhanuka, umwana wa Rukaraba nka. Ndakurumbura. Undumbure maze ube muremure. None se umuremure Uwo mudu ugende noneho. Umuremure we ndabura kumuhina. Urongera umbenge ngo ndi mugufi, ngo ndi umugaragu. Gira amata, gira ama. Uri kumwumva ra? Njye numiwe. Ariko niba wanyanga utanyanga, ugomba kubyemera ku ngufu. Ahubwo ubu byishyiramo neza ukuntu wowe na Rugaravu bigiye kugenda neza, utandeba nawe utanafite akabazo. Urumva rero ikikurikiraho, uriya agira amata, ugende ujye kumuganiriza, umusobanurire kurumburwa icyo ari cyo. Urabyumva? Bivuze ngo niba Shira impungenge, ushira impumu, wumve ko iwanje nta mahwa agabagayo rwose. Uraza ungwemo unyambire. Oh, uzi intoki zawe sha. Oh. Unkoragaho nkumva mpfuye nkiri muzima. Rero rwose mfasha, ese ikibazo ufite ni ikihe? Nagutumyeho kujya rwose nkumara ubwoba, ntuzongeye kuja urambona ngo unyishishe cyangwa untekereze ukundi. Nagize ibyago mba imfubyi, ubu kugeza ikigenda cari imfubyi, nta data, nta mukuru wanje, nta mugore, nta mwana. Rero rwose ndifuza ko mwari mwiza utaba utamwazwa no kuba uri kumwe na Bijiyo Bijagererwa, nkundira dukunda, nzakumara agahinda, nkumara umubabaro. Kuko iyo se bizakubuza kundumbura. Umva ariko si koko gukozaho ubutoki, ubu umuntu nshaje ngana uko nta bigango mfite, nkunda ndaguhagaguza aho nyine nzagira ndi guhuha. Koko wambabarira ukanyemerera ukansubiza bwana mwana wanjye, nyibagize ubupfubyi. Ubwo rero ukeka ko nyobewe ikikuzanye? Ataritegura atangire yitegure hakiri kare, kuko ntabwo navuguruza abakurambere bishoboka. Ntabwo se mutware mwiza, kuko nawe wabyemeye, ariko ujya wibuka ko ari umwana wacu. Uriya twaramureze ntabwo twamubyaye. Genda umubwire, kandi umubwire ko azarumburwa n'abatware 20. Ego mandwa ziyoyo na rongo. Umwe ku wundi, umwe ku wundi, umwe ku wundi, umwe ku wundi, kugira ngo azasohoke hariya byibura twizeye ko abakurambere banyuzwe. Ariko se ufite ikihe kibazo? Ariko winkeka uko ntari. Ubwo uranze ihoho, pucuri, akabebe, mayihuni. Komeza ayo magambo yose uri kumbwira, urumva ari bumfashe iki? Ego mama, ubwo igihe nahereye ndi guhonda ku rutare, ibyo navuze byose bibaye imfabusa. Biri guca bigahinduka. Bishatse kuvuga iki? Nari ndi kubwejagura. Rero ubu nimba wanze se koko wanyemerera, ubu kukuru kunangira kubera iki? Icyiza ko ari ukugira bizabe dukundanye, twiyumvananamo, koko ubu bizabe tumeze nk'ibititigiri. Kurura iyo foto ihoje ihoje nta kuvugana. Ikiri bugume ni ukuri buvuge nka kwihorera gusa. Bwahure n'amacinya karindagira cyo hambara mva n'imbere, ubwo igihe nahereye unyumviye ubusa. Unyujije mu ryinyo, icyo nakubwira cyo riburungushure tuzabikora butsinsima, kandi bigomba bizahure. Yewe umva se, ariko nyamara hanyuma tube twabona twava muri ibi bihe turimo. Umubwire ko kurumburwa agomba kwitegura abantu 20, abatware kandi bakomeye. Urabyumva neza? Ikintu gikomeye. Wowe ibyo nkubwiye bikore gutyo gusa. Ndabikora mutware.